Kuba iki kenshi na kenshi bigeze ku kibazo kijyanye n'imyubakire y'ingo cyane cyane kuri za gahunda kwa je kwa pla usanga badamu aribo baza ku musururu wa mbere ku murongo w'imbere cyane usanga badamu aribo bakompleninga cyane. Okay, urakoze cyane. Impamvu abadamu aribo bakompleninga cyane nuko nyine abagabo babo ntago baba bateye akabariro neza nkuko bikwiriye. Umugabo se wateye akabariro nkuko bikwiye ni gute? Uraje usanze nibereye mu rugo ndatuje nta kibazo mfite. Twagera mu buriri watangira kunkoraho bwa bushake bukaza. Ariko noneho nimba bwa bushake buje wowe wajye gutera akabariro ukamara iminota 2 cyangwa se iminota 3. Just urarangije nge usize mfite ikibazo. Nire se ubwo wakubujije wowe? Nyine ntago nta muntu uba wambujije ukongera ukagira ijambo mu rugo kuko umugabo udashoboye gutera akabariro nta jambo bagifite mu rugo. Ninde uri mwakaze? N'umugore kandi nawe ubwe araryiyaka kuko ahora nipfunwe muri we. Reka tunge duhikaze kureba X Large, tuzera ko umeze neza cyane nkuko bisanzwe. X Large ni home of entertainment, ariko rimwe na rimwe tugera gutya tukaganira n'abantu bamwe na bamwe tuzobora kuba tuzi neza ko bafitiye wenda societe akamaro mu buryo umwe cyangwa se ubundi, yaba mu iyobokamana, yaba mu kuganiriza ingo, mu kujyanye no kubaka ingo, kuganiriza abantu bamwe na bamwe kugira ngo amahoro abe ari cyane cyane mu miryango. Uyu munsi rero tukaba tugiye kuba tuganira n'umwari cyangwa se umudamu cyangwa se umukobwa aratwibwira. Wenda nabonye kuri telefoni witwa Betty, niko witwa? Eh, nitwa Betty. Betty, ya niko witwa. Betty wenda niba atari ibanga irindi zina? Irindi zina nitwa Wasebeti. Wasebeti. Wasebeti rero sinzi niba nari mbivuze cyangwa se ni Wasebeti ni umudamu, ni umukobwa, ni umugirlfriend w'umuntu afite fiance bimeze bite? Wasebeti ni umudamu w'abana batatu. Okay. Aya bas. Nuko rero Wasebeti ni umuntu nigeze kumvaho gatoya uwo mu hantu avuga cyane cyane ku bintu byanjye n'ingo, bijyanye no kubaka ingo, bijyanye no kugira ngo amahoro agaboneke mu rugo. Kenshi na kenshi bavuze ko ingo urugo ruburiya rugizwe n'ibintu byinshi, hari akantu kamwe runaka gapfa muri tekiniki ugasanga urugo rwose rurabirindutse. Hanyuma noneho Wasebeti nakumvishije ko ushobora kuba umwe mu bashangazi hano mu Rwanda. Ndashaka mbaze ikibazo cy'amatsiko kwanza mbere yuko dukomeza. Kuba iki kenshi na kenshi bigeze ku kibazo kijyanye n'imyubakire y'ingo cyane cyane kuri za gahunda kwa je kwa pla usanga abadamu aribo baza ku musururu wa mbere ku murongo w'imbere cyane usanga abadamu aribo bakompleninga cyane. Okay, urakoze cyane. Impamvu abadamu aribo bakompleninga cyane nuko nyine abagabo babo ntago baba bateye akabariro neza nkuko bikwiriye. Kandi nimba umugabo atateye akabariro neza nkuko bikwiriye uri kumva nawe ntago umudamu byamunezeza. Okay. Umugabo se wateye akabariro nkuko bikwiye ni gute? Umugabo wateye akabariro nkuko bikwiye ijana ku ijana agasiga umugore we anezerewe yishimye byibuze agomba kugira nk'iminota 45. Iyo minota 45 akaba ari minota ubundi bajya bavuga gute? Bajya bavuga ngo ni okay, raundi ya mbere ntago yagakwiriye gukora iminota 45 kuko ni myinshi pe. Ntago yayikora ngo ayirangize, kandi abagabo benshi bazwiho gukora iminota mikeya muri raundi ya mbere. Byibuza rero iya mbere uba ugomba kumara iminota 10 byibuze. Wakongera wasubirayo bwa kabiri ukagira ya 45 cyangwa se yaba mikeya ukagira 30. Ibyo byo biba bihagije pe. Ariko biratangaje kubona umugabo uraje wenda reka nihereho uri umugabo wanjye. Uraje usanze nibereye mu rugo ndatuje nta kibazo mfite. Twagera mu buriri watangira kunkoraho bwa bushake bukaza. Ariko noneho nimba bwa bushake buje wowe wajye gutera akabariro ukamara iminota 2 cyangwa se iminota 3. Just urarangije nge usize mfite ikibazo. Nire se ubwo wakubujije wowe? Nyine ntago nta muntu uba wambujije. Ariko nanone ntago narangiza mu minota 2, nta mudamu urangiza mu minota 2, ntago ibyo bintu bibaho. Biterwa n'iki kugira ngo ubu batinde cyane? Abadamu ntago ari ugutinda cyane. Iminota 2 ni iminota mikeya pe ishoboka. Kandi wenda mvuze iminota 3 kubera ko ariyo myinshi, ariko hari n'abatamara iminota 3 ahubwo kwa kundi aba ari gutegura umudamu we ugasanga agiye kwinjiza igitsina cye mu cy'umudamu, ugasanga ahise arangiza n'akazi ataragakora na ya minota yewe n'umwe
atarawuma ye rero uri kumva kari kibazo abarwayi ariko arera hita siga umugore ahita mutera ibibazo byinshi ariko ubwo ubwo nuko ibyo ibyo wenda dusubira inyuma ho gato Betty koko iki ngiki cyakabaye ikibazo muri societe ku buryo ngo gisigaye kinasenye ingo ni ikibazo cyane ubwo ahubwo si kitabaye ikibazo ikindi cyaba ikibazo ni iki mba naravuye iwacu naryaga nambaraga ibintu byose byakorwaga mba naraje iwawe ari ukugira ngo utere akabariro neza nshimisha icya kabiri ni ukubyara n'ibintu bibiri byonyine utere akabariro neza numve nyuzwe nanabyare nta kindi kuko ibindi byose mba narabisize iwacu ntago mba naraje iwawe nje kubivaze wapi mba naraje iwawe ngo unezeze kandi nawe winezeze uretse wenda no kuba n'umugore wenda umusigira ikibazo ariko n'umugabo wese ufite ikibazo cyo kurangiza vuba n'ubundi nawe abafite ikibazo kuko abagabo benshi batera intambwe bakaza kwivuza ntago baza kwivuza kuko bibashimishije wapipe ntago babashimishije nabo bafite ikibazo muri bo nganira n'abagabo benshi bashoboka baraza bakambwira ati muganga yewe ari giye twigira mu kabari tutajyanwe nuko dushaka inzoga nta kindi kintu kitujyanye ahubwo dufite ipfurunwe kumva tudashaka gutaha mu rugo kubera iki kutera akabariro byanze ubuse icyo kintu nicyo cyambere rero kifuna abantu musigaye mubahoza kunyeke niba abagirukanye imisozi ashakisha maramu gacacisha ikintu rugo rutera cyakize biki ukaza ukabona musaba nibyo ngibyo none agomba gusiga ajya mu kabara gahunga akajya kunywa inzoga ibyo ngibyo nyine agomba kubikora agomba gushaka uwo mugati ariko akibuka ko hari igikorwa agomba gukora mu rugo iwe kuko nimba atagikoze nimba ari umugabo wanjye agakora inshuro ya mbere agakora ya minota ibiri akarangiza ejo akongera icyumweru kigashira hari abagore benshi badafite kwihangana muri bo ni hahandi umugore atera intambwe agatangira kumuca inyuma kandi iyo umugore ateye intambwe ya mbere aguciye inyuma akagira amahirwe wo guciye inyuma agasanga ewana utera akabariro abirimo neza n'amahirwe abagize kuko nicyo kiba cyamujyanye nicyo aba yagiye gushaka rero iyo agize amahirwe agahura n'umugabo ugatera neza tayari wa mugabo abamusezeyeho kandi bikurikirana n'agasuzuguro ukaba yabonye umugabo ushoboye akazi rudasenyutse kubera ibyo bintu rudasenyuka ingwa ziriho iki gihe akenshi zisengwa no kudashobora gutera akabariro ndashaka wenda utubwire nk'urugero uri umujyanama uri umushangazi uraganira hari umugore n'umugabo bigeze bakwegera live babiri muraganira ahubwo se wivuga ngo bigeze banyegera nta munsi n'umwe nshobora gutaha ntakiriye kupure kandi nyinshi zaje zinsanga none se nta tuvuga urugero umugabo wawe wenda niba atari ibanga akora akahe kazi oya wenda ni umucuruzi vuga tu ni umucuruzi ni umucuruzi n'ubundi nkawe bitewe na experience n'umva ufite ubu mugabo wawe we ntago buriya waramuvunishije kweri kweri umugabo wanjye akora akazi neza kuko aba yatagakora ndi muganga mbimazemo imyaka igera muri 13 kubita agashinge ntago byavamo nta nubwo umunsi warenga kuko ntago yajyaho ngo amare iminota 3 ngo bizavemo byakunda gute se nuguhita muhereza umuti tayari kibazo kigakemuka ariko ndashaka kapo yari imaranye nk'igiye kinini tukaba baratangiye neza bimeze neza bikagera aho ngaho bigakwama bakubwiye ko ari iki cyatumye bikwama abanyegera benshi rero baza batazi impamvu yabiteye kuko uzi impamvu yabiteye ndikumva utakwirirwa baza bagatera intambwe kuvuga ngo baze kwivuza bafite impamvu yabiteye ariko batazi rero bangana baje kumenya iyo mpamvu iyo ariyo baje no gutwara umuti wo gutuma iyo mpamvu ikemuka nimba rero hari umugabo unganye wenda reka mvuge kupure y'umugabo n'umugore baje bansanga baje kwivuza umugabo aba afite ikibazo cyo gutera akabariro cyo kurangiza vuba icyo nicyo kibazo cya mbere cyo kubura ubushake ku mugabo hari igihe ubushake abagabo babura ubushake pe cyane ariko cyangwa se niyo yabugira ari gutera akabariro yagera hagati igahitigwa ugasanga rero ni ikibazo ugasanga iguye atarangije iguye wa mugore wiwe nawe atarangije ugasanga rero bibaye ikibazo cyangwa se niyo yabitaguye akamara ya minota 2 ariyo navugaga cyangwa se ya minota 3 ugasanga rero ikibazo kirabaye kandi nimba umugabo arangije gutyo
yari yifitiye umugore uteye neza ufite ya mavangingo na bwa bushake amutera ibibazo byinshi amutera wa munabi udashira guhora afite umushiha guhora yumva mu mutwe yahungabanye atameze neza guhora yumva yacitse umugongo wo hasi guhora yumva aribwa mu kiziba kinda amuteza ibibazo byinshi rero niyo mpamvu umugabo ateri intambwe akavuga turekanye kwivuza none se wenda ko kenshi na kenshi yo muvuga nk'abashangazi mushaka kugaragaza ko abagabo ari bo kibazo abagore bo bijya bigenda gute bo ikibazo bateza muri iyi gahunda ni iki cyangwa bo nta kibazo na kimwe bajya bateza abagore rero nabo bateza ikibazo ntago ari abagabo bonyine kuko hari igihe uba ufite umugabo ufite ubwo bushake unarangiza atinze ariko afite umugore uri aho nta bushake agira umugabo yamukoraho akumva ameze nk'igiti akumva rwose nta na gatoya ugasanga nta bushake nta bubobere yamukoraho ugasanga hari n'abarangiza gahunda umugabo yazanye ibisebe yako baguritse ugasanga ni ikibazo rero biba biri ku mpande zose biba biri ku bagabo biri no ku bagore ariko urebye ahanini tugereranyije nka 90% ibibazo byinshi biri ku bagabo kuko nibo gutera akabariro byaranze pe ugasanga nta bushake afite ugasanga gutera akabariro byaranze ugasanga imisemburo ni mikeya ugasanga rwaye prostate ugasanga rero ni ikibazo ariko hagataho hari umuti mwiza cyane ubasha gufasha igitsina gabo umugabo wese ugira ikibazo cyo gutera akabariro akumva nta bushake afite cyangwa se afite ikibazo cyo kurangiza vuba cyangwa se afite ikibazo cyo kuba nta misemburo afite afite imisemburo mike mu mubiri cyangwa arwaye prostate abo bagabo bose hari umuti mwiza cyane witwa stamina tujya kuri solution wabaza hari umuti mwiza cyane witwa stamina ari uyu nguyu urabafasha cyane n'iminsi mikeya n'iminsi ibiri yonyine ukoresha no muti wa stamina iminsi ibiri bihagije kuba impinduka zatangiye kuboneka mu impinduka kubijyanye n'iki cyangwa se ufasha kubijyanye n'iki ufasha mu kibazo cyo gutera akabariro ubaye ufite ubushake bukeya mu mubiri ubaye urangiza vuba cyangwa se ufite imisemburo mikeya mu mubiri cyangwa se urwaye prostate uyu ni umuti ubasha kugufasha ukongera ugasubirana ubuzima bwawe bwiza ukongera ukagira ijambo mu rugo kuko umugabo udashoboye gutera akabariro nta jambo bagifite mu rugo ninde uri mwakaze n'umugore kandi nawe ubwe araryi yaka kuko ahora nipfunwe muri we nimba utera akabariro iminota ibiri cyangwa se ugatangira gutunganya umugore wawe sibyo ukarangiza gahunda utarayikora ipfunwe ntago waribura kuko uhora muri wowe ufite ikibazo muri wowe rero igisubizo nta kindi uyu muti stamina nicyo gisubizo stamina uvuga ngo witwa stamina stamina ubundi ni stamina stamina ni imbaraga nyine ni ikimene eh gutera imbaraga nyine mu mubiri ewa nukongera ukumva none se unwa bingana gute kuko ubwo n'umuntu ashobora kunywa stamina akahita aturika aturitswa n'iki none ibindi bimbaraga bikaba byinshi cyane agaturika agaturitsa n'abandi aka ngaka kamwe karahagije ni kamwe konyine ukoresha nagaki nakanini oya nifu namajyane namajyane abari muri aka gakarito uyakoresha icyumweru kimwe tayari kano konyine kabagahagije nukunywa mu mazi ashyushye nugufata akayiko gatoya kano k'isukari ukagashyira mu gatasi gatoya kano gato cyane dukoresha mu maresitora ubundi ukavanga ukareka bigahora ukanywa rimwe ku munsi ryonyine nimugoroba tayari cyumweru kimwe ikibazo cyawe kiba cyakemuka ariko ubwo kicemuka muri icyo cyumweru nanone bikagusaba kuzongera gushaka stamina kugira ngo ubuzima bwawe ukazaba stamina cyangwa ikora rimwe igahita ibikemura ntago bigusaba kuyikoresha mu cyumweru ngo wongere uzafata indi aka kamwe kaba kabaye mirere na mirere mu buzima bwawe bwose ewana nta kandi ukenera aka kabagagije nuko rero hanyuma se kubagore ko numva ari ibyo abagabo mwibandaho cyane ku badamu rero nabo abadamu nabo bafite ikibazo gikomeye cyane abadamu bafite ikibazo cyo kubura ubushake bakaba nta bushake bafite bakaba nta bubobere bafite muri bo bakaba nta n'amavangingo bafite mura nabo benshi bashoboka hari n'abaza bakambwira ngo ese muga ngo amavangingo ngamera ate ngo ese ngo n'amazi ngo ni iki ukabona muri bo n'urujijo ntago bazi ibyari byo ariko ndashaka kubabwira ko umuti sitamina ni umuti mwiza cyane ku badamu eh noneho n'abadamu barawukoresha ya sitamina ni y'abadamu ni y'abagabo okay ariko mfite ikibazo iyo muvuze kubijyanye n'ubushake
muka abantu wenda imiti ituma bagira ubushake ubu nibyatuma abantu ugasanga no mu nzira bari kugenda bafite ubushake no mu maduka no mu kazi hose umuntu ugasanga igihe cyose afite ubushake oya ntago umuti wacu ari uko nko kuteye umuti wacu ni umuti kujya mu mubiri uko wari umeze kera kuko ibyo bintu bigenda biza ntago ari kuba waravutse umeze imisemburo igenda igabanyuka muri wowe none ubwa bushake ndugwa ngo uyu muti ujyana n'imisemburo yawe n'ubundi uzamura imisemburo ukayongera bwa bushake bwawe bugenda bugabanyuka ugasanga rero babagabo gutera kabariro byanze bari gukora ya minota 2 nkuko nabivuze ugasanga babagore bwa bushake nyine bwabuze cyangwa se bwa bubobere rero uyu muti ntago ari umutunwa nguhita guhindura nk'umusazi wumve ukunwe usubisha kakokanya ni umuti ukora gake gakeya ukakujyamo hahandi ugiye gukora imibonano mpuzabitsina ukumva biri kugenda biza apandi ibintu bihita biza diregite cyangwa ngo byongere bize kurangira ni ibintu bihoraho ntagari ibintu birangira mbese umubiri wawe usubirana umwimerere ya umubiri wawe usubirana umwimerere nkuko wari umeze kera niko wongera ugasubira all right so abantu batandukanye bashobora wenda kuba babonye Shangazi Betty ubisobanura duhaye nk'uko nabitubwiye nk'uko nabitusobanuye wenda ubutaha tuzafata ingingo imwe runaka tuiganireho bitewe na comments muri buze kuza kutua kuri comment section ariko wenda ari abantu bari bwifuze kuba bakuganiriza cyangwa se kubahamagara kugira ngo barebe uburyo ki mwabagira inama cyangwa se mwana babwira kuri izo stamina watubwira nimba wenda ari nimero ya telefone bababonaho Instagram Facebook EOS nimero badushakiraho ni 07 8 65 4462 07 8 65 4462 Rero iyo nimero mbahaye niyo mugomba kudushakiraho baba bagabo mufite ibyo bibazo byo gutera akabariro cyangwa se baba bagore bafite ikibazo cyo kuba nta bushake mufite cyangwa se nta bubobere mufite cyangwa se nta mavangingo mufite hari umugore ugira ikibazo cyo kuba nta mavangingo afite hari igihe aba yaraye afite ariko akaza kugera igihe akabona arayabuze na bwa bushake arabubuze rero hari impamvu ibi bitera ntago ari ibintu byizanye gusa hari igihe ushobora kuba urwaye ama infection cyangwa se urwaye telekomunansi ugasanga rero bwa bushake na bwa bubobere birabuze ntumenye impamvu yabiguteye ariko ufite ikibazo cyo kuba nta cyo kuba urwaye ama infection cyangwa se urwaye telekomunansi reka rero abadamu mbabwire ibimenyetso bya telekomunansi cyangwa se ama infection umudamu wese ubyiyumvaho azabashe gutera intambwe atugane tumuhereze stamina ayikoreshe yongere asubire uko yarameze yongera nezeze umugabo we kuko abadamu benshi baza barira bafite ikibazo gikomeye cyane bababaye bavuga yuko abagabo babo batabanezeza nkuko bikwiriye ugasanga umugabo yatangiye gutera intambwe abaca inyuma nta kindi rero kiba cyatumye agenda nimba umugore we yarasanzwe afite bwa bushake cyangwa se amavangingo akabona arabibuze niyo mpamvu ahita atera intambwe agahita yigendera akajya gushaka wa wundi ufite ya mavangingo rero ibimenyetso by'ama infection ni ukumva uri kubabara mu kiziba cy'inda kumva mu kiziba cy'inda harakurya cyane harakubabaza cyangwa se ukumva ufite uburyaryate mu gitsina ukumva harakurya ukumva ufite ukushima washima ukumva harakurya cyane cyangwa se ukazana ibintu by'uruzi mu gitsina bisa nabi kandi bifite impumuro mbi ibyo ngibyo nibyo bimenyetso by'ama infection cyangwa se urwaye telekomunanse cyangwa se wajya kubanana n'umugabo wawe aho kugira ngo wumve ibintu ari byiza biryoshye aho bukumva uri kuribwa ukumva bifite uburyaryate budasanzwe ukumva mu mutima wawe uri gusenga uti yawe umugabo wanjye yararangije kumva wowe ntabyo wari ukeneye nyamara ni y'ama infection urwaye cyangwa se za telekomunanse rero nuko yatera intambwe umudamu wese wiyumvaho ibyo bimenyetso yatera intambwe akatugana tukamuhereza uno muti stamina ni umuti mwiza cyane umufasha mu minsi itatu yonyine akaba yongeye yasubiye uko yari ameze akongera akanezeza umugabo we nk'uko byari bikwiye ni karibu rero dukorera mu Nkundamahoro hari Nyabugogo uraduhamagara tukakuyobora ku bantu bazi kuri WhatsApp iyo ugeze kuri WhatsApp uraduhamagara ubu tureba natwe tuba tukureba nimero rero ni ya indi nari nababwiye niyo mwadushakiraho ubundi ukaduhamagara turakwitaba tukaguhereza umuti tukagufasha ukagenda ukanezeza urugo rwawe ubundi ukagira umunezero mu rugo kuko iyo akabariro kanze mu rugo tayari wa munezero wose uba washize wakoze cyane rero Shangazi Betty
Namwe murakoze cyane.